kunzi ndabasuje mwese na dumwe mwacu Yesu Kristo muri kumwe nange kamashaza uko mumenyereye mu kiganiro cyo manuvara sho uyu munsi we nagiye kuri tere nagiye kuganiza n'umukobwa nk'uko yabivuze nagira ngo mwakire muri iki kiganiro kandi abandi natwe ari nenda kwakira muri iki kiganiro ndagira ngo rero usuhuze abantu badukurikiye kandi ndetse unabibwire wowe Aline urinde hanyuma utubwire amateka y'ubuzima bwawe nitwa Tize Aline imyaka 16 mu rugo turi abana 5 nakuze mbana na mama ubana n'ubumuga bw'umugongo papa we nakuze namureba kubera agira ikibazo cyo mu mutwe niki mu buzima bwawe ni iruhe rugendo wagenze ni ibiki byakubabaje ni ibiki byakuvunye muri uru rugendo rwo kwisanga uri umwana ndetse umukuru mu bandi ni twebwe mu rugo n'impanga yanjye twahiye kuba twabonaga ubuzima twakuye mu buzima bukuru ubwo buzima tukabana na mama wacu ufite ubumuga atuye ntabwo twakuye tumurebye rero ubwo buzima rero mu bintu navuga nko ku bintu byambabaje ukuntu nabonaga abandi banyeshuri bajya ku ishuri njyewe ningira igihe nagiyeyo cyangwa nkajyayo rimwe na rimwe kandi nzi neza ko abandi biga buri gihe bajyayo nta kibazo narangiza nabona ibyo byose turi kunyuramo rero njyewe nza kugera igihe maze gukura mu wa gatandatu segonderi mbonye ubwo buzima bufananye ari ubuzima bukomeye numva ishuri narireka ariko sinabiye cyangwa uko nabitekereje hageze mu kiruhuko maze kugera mu kiruhuko nitekereza ndavuga ati ibi ntibishoboka kubera izo mvune nahuraga nazo nkagenda mu ruganda ahantu twakoraga bakora inzoga tugaterura amakaziye tukajyana ku modoka cyangwa tugashyira inzoga mu makaziye kugira ngo mbone icyo gihumbi nze mfashe n'abandi ibyo ngibyo tumaze kubinyuramo imana iza kungirira neza mu muryango biga mbamo ubu ngubu niga mu wa mbere segonderi imana yangiriye neza mbona ahantu ho kwiga n'umuryango wo kwiga mbamo n'ababyeyi banjye ariko byose nakubifasha n'ubusenge se muri icyo gihe mu by'ukuri umutima wabaga umeze ute hari ibyiringiro wari ufite ukurikije amateka wavukiyemo ukurikije umubyeyi wawe umwe kandi ufite wari wafite ariwe ariko undi ntuzi niyo ari niba yarapfuye niba ariho ntunabizi niba ufite ni ikimuga icyo gihe wari ufite ibyiringiro icyo gihe tujya gukora ibisita nageze baguha igipapuro cyo gushushanya narangitse nandika ikigo gihenze kandi mbizi neza ko mu rugo nta n'igitekerezo nakiriye ibyo ngibyo bicucitse mu mutima ko bijyanye byakunze nzajya ku ishuri ejo hawe heza urimo urahabo bikorera inzu zanjye mfite nize ko kwiga namara kwiga nkahindura ubuzima bw'umuryango wanjye nabwira urubyiruko uyu munsi ni uko mwirinda ibishuko ibishuko ni byinshi ariko mubyirinde umuntu ntazagushukisha ikintu ugitekereza ko hari igihe nawe uzagera ukakira wizere usenge kandi ukomeye muri ibyo unyurwe n'ibyo ufite uyu munsi kuko hari igihe ushobora kuba wakicuza muri ibyo bihe ariko hari igihe bizahinduka komera kandi wizere usenge cyane nshuti bakunze ndagira ngo mbabwire ngo tuza ku musozi w'iki kiganiro Aline ndagira ngo mushimire wakoze kubana natwe imana iguhe umugisha cyane namwe ndabashimira cyane abari badukurikiranye imana ibahe umugisha rero ibagire neza shalom